Kwe nibyo banyita kiwi ariko abanzi neza banyita Eugene biterwa nuko wifuza kunyita uru rwari urugendo rwa mbere twari dukoze kuva I Kigali werekeza Gisenyi nababwiye yuko atari ukubakodesha imodoka gusa ahubwo twazanyemo na tembera u Rwanda ubu ngubu iyi yari show ya mbere twari dukoze yo kuva I Kigali twerekeza Gisenyi twari tugiye gutembera kandi twari dufite abantu b'abanyamahanga andavuga ba diaspora bari baje mu Rwanda bashakaga ko tubatembereza bari baje babokinze kuva kare ntago ari ba bantu bashobora kuguhamagara mu gitondo ngo none ko nshaka kuza mu Rwanda ngo kandi nshaka gutembera igihugu cy'u Rwanda ngo uraza kudutembereza hehe bo bari babivuze hakiri kare tubashakira imodoka zigomba kubajyana ahantu hose bashaka gutemberera ndetse tunabashakira hoteli yo kubamo dushobora kugushakira hoteli nziza yo kubamo ndetse tukanagushakira apartment nziza cyane y'igitangaza bitewe naho yifuza ndetse hane Gisenyi haba n'amaloji meza cyane amaloji agiye atandukanye ku bantu bifuza gutembera ni mu booking hakiri kare cyane tubatembereze muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ariko noneho akarusho kacu nuko tugiye kuzajya tunabashakira amasare meza ku basore benda gushinga urugo ukazajyuza wowe n'umugeni wawe mugasanga imyambaro ihateguwe cyane ndetse na sare irahari ndetse n'ibyo gusabisha byose birahari icyo uzajyuza wowe witwaje n'ukuza witwaje agatubutse kawe buri kimwe cyose ukacyasanga nk'uko gishaka imodoka nziza uzajya uzisanga ndetse n'amasare meza yo gukoreramo ubukwe yasange ndetse n'amahoteli meza cyangwa se apartement yo kubamo igihe kirekire nayo uzajya uyisanga aka naka benzi twari twagiye kurya Gisenyi aho twari twasohokeye nicyo kintu cya mbere twabanje kurya mbere yuko dutangira kurya ifi twabanje gushaka ahantu hari akabenzi karyoshye ndetse n'ahantu hari byeri nziza cyane nimba rero nawe ubishaka ngwino tujye